semana con Chuy. No me la van a cantar, no, pero Chuy año, un turno, hasta cuatro años que viene. Nuko bagereye ariko akivaniye ariko n'abigishwa be n'abantu benshi asanga umwana wa Timayo witwaga Baritimayo umusezi w'impumyi yicaye iruhande rw'inzira yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari wuje aherako arataka cyane ati Yesu mwene Dawidi mbabarira komeza abantu benshi baramucyaha ngo ahore ariko arushaho gutaka ati mwene Dawidi babarira Yesu arahagarara arababwira ati nimumuhamagare bahamagara impumyi barayibwira bati humura haguruka araguhamagara humura haguruka araguhamagara nayita umwenda wayo irabaduka yegera Yesu Imana imugisha menshi ngiye kuvuga ibintu bitatu hanyuma icara ariko It's up to you.
amatwi ya rumba ushora kuba hari ibintu dafite umunsi muzima ariko at least wana ku matwi yundi make sure uri mu rumba spiritually kora ushoboye rumba ibihe bigeze simvuga bino ndavuga ibihe ntacyo mbise ndavuga kumbiyaho kigeze ubanza amatwi wabaye bakame mu mwuka ntabwo umwuka wera yakureka tutakubwira umenye ibihaho bigeze bene kuwaruta ikarame menye ibihaho kigeze aha icyo wumva gifite icyo gikora ku myizerere yawe gukwana ku bintu n'umuntu iyo spirit gaburira umwuka wawe ibintu ushaka kumva hari ubwoko bw'ibintu uyu munsi narimo kumva izo telefone injyanye off nyigarura on hari ibintu ushyiraho ntabwo ari buri buri ngo wagiye kuri kuri YouTube ikintu cyose ugakanga ukareba aya maso akubita ashaka kureba ufite ibyo ushaka kumva hari ubwoko bw'abantu ushaka ntabwo upfa kuzanira agafiyoto gakwiza mpuze gukanda nk'umwiriza menya icyo ushaka ejo bundi narimo ndahari ahantu arimo ndatanga arimo irambwira ngo tangi furira five senses zawe z'umwuka noneho ubundi usize ejo murasi si byo ibyo ureba ibyo wumva ibyo wihumuriza taci ibyo ukoraho no mu mwuka hari senses zawe iyo urangaye kuri five senses zawe zisanzwe uba urangaye ku cyo ugomba gukora mu mwuka kuko amaso yawe amatwi yawe intoki zawe nizo nzugi zinjiza ibyinjira mu mutima wawe rero kubirangaraho urangaye ku kintu gikomeye cyane niyo strategi umwanzi arimo arakoresha muri iyi minsi arimo arazana ibintu byinshi ku masosho mediya kweya kugira ngo turangare kuri buri umwe uba buri kimwe hazi ikindi wumva ibindi we agomba gukenga girupo igenego ya watu ya wuna chenge mizi na jaisu ni mwondele kumbi ni mili negatifu ichini kiza kini negatifu na kipira kwa toka katika jina la nani na mwondi jiteo chiyori na dayosu ndi jiteo chitepe kwa chumujuzi so don't mess with me kuhi umutima wa kushi ujose ni kuhi nutamenye uburyo ukoresha amaso yawe amatwi yawe kashi ntabwo ari ibintu byose ukoraho ibiganza binejejwe amahanga arategereje ibiganza ntabwo ari buri kintu byose uri gukoraho uko bandeba aha umugabo aragenda aricara strategiki aravuga ngo ntakura pigira umwete baratuma njyewe atuma ndakura n'imana uyu munsi iyo wiyemeje kubona imana urayibona aricara strategiki ngo yumve igihiri kiraje kizanira kristo umva ikintu yakoze akoresha ya sensi yindi usura abantu
Situation ihan on
Tuzani mikisa, ama
akoresha. No, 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 no. Shabu, please, as I got.
kwicara abandi bahutse. So ubuhutswa nta myaka n'uwo position uwo ari we wese. Kandi mu bari kwicara bisa nk'aho bari bafite experience. Abagiye guhaguruka hatuma experience satana se. Mushire kula wala kuwebe kututose. Mumeye ABC
nabo ba Kristo mwemere gutozwa kuko mutugiye gufata ingabo bitugu maze twihana ubutumwa bwiza mwicare mwari wabonyesha Okay.
How are we? We are not a command.
nauti. Ndi nuko egere n'indi mibereho yera mu zina rya Yesu. Nugendera munsi y'ijuru ukinguye, hari ibintu utari buze kwidumizamo. Uraza kuba très sensé. Ntabwo uri kutemera kuvanga ngo utayabona n'uriya rutoto. Ntabwo uri kutemera umwuka wera kuba ugendera mu mwotsi. No, no, no. Reka imyotsi iceho, gendera mu mwuka w'Imana. Na Bartimayo yabaye aggressive. Igihe kirageze kugira ngo dukare tube aggressive. Dushyiremo intermediate. Dusunike mu gicuku. Kurava ku isaha imwe yo gusenga. Shit! To 2 hours. Jya mu masaha atatu. Renda kazanye lebroko kaya. Pogota! Bwira! Murabona amenye igare urayabona nta
yafashe nawe bigeme batakicaki na Liliane na Pita basenge resoto lokuka kuva saa tano z'ijoro mpaka saa sita barekera hari abandi kimisange group ine ife na Liliane na Kanyange bageze saa munani Muri hakana twa igihe kinini reka soreze hano